umuvandimwe wavuga ati njyewe gusambana si icyaha nzasambana uwo ninde nzasambana kuva kwa mbere kugera kwa kabiri umva nzasambana n'uteze kubimbuza no muvandimwe twa Jack nambibabwire mwicare mubise ngo sambana n'icyaha reka icyo cyaha nzakizire asoni njye ntabwo wambuza gusambana ndahanga ndidekaraye bimuha gutuza ngo iyo atabikoze wata aba yasaze nyine umudayimoni gusase n'uburozi nta burozi uburozi ariko uburozi bwashya ariko n'abarozi bazageraho baza barekarame mu buryo bwora babeshyira nta burozi ntabwo ati kubera ibihe byiza none ladies and gentlemen njye nitwa MCT nk'ibisanzwe kama kawaida bundi abasore bavuga ati ni kama kawaida hanyuma twebwe twitwa Emma The One TV Show The One TV Show hanyuma ngewe ibintu bya subscribe nababwiye ko nazongera kubivuga ariko nubwo mba mbivuze ntabwo mba mbivuze bivuze utabivuze mudukorere subscribe share comment aza njye bivuge ntabwo ngiruha ushangiye sinzaruha kwigisha no guhozaho rero kuwa mbere uvuga ati dukore subscribe ibyo bintu ubu hari nanjye ndumva urumva ugiye kurabirwa yashaka yacuti y'Imana ntukarakare cuti y'Imana rata cyakoze uyu umuntu akoze subscribe ni byiza nkawe wadukunze nizeye ko wadukunze waranayikoze uzajya utubona ibiganiro byacu n'abandi rero batarayikora nibayikore bagiye babibona se wishimiye kujya ureba ikiganiro utakoze subscribe uzajya ukireba abandi barahiyebye kera aragiye aba ntacyo bimutwaye ayashabye abikimutwaye se twebwe ibintu tuvuga babizi uba babizi amakuru mfite barayazi urafite nayafite yamerera ndaho ndi umuntu uzimije ntabwo nzirega cyane ko utaruna harimo ino minsi nakubwiye ngo man buriya travelinga iyo ugenda muri mvyo abasore bavuga mvyo iyo ugenda hari igihe ugaruka ugasanga ibintu byaragucitse ariko n'iby'agatagutse nikamenye iyo bweze buriya bakubwira mvyo buriya n'agataro n'ivyo n'agataro wari uri icyungo noneho ate ndababwiye ko abany'icyungo ari bagenda kuza ari umucuti wambwiye ngo yabonye parking y'udutaro hehe ngo Kibungo muri Rwanda ni uko Imana yarabati wowe n'ubujye ndakubira none so iyo yari content kuki utateruye kamera ngo ugeyo twiganira gutya bisanzwe ahubwo avuga ngo nanjye ngomba kumushaka nta nimero bifite se njye uzanye nimero njye kuri parking oya ngo irahari nahaguruka na setinze kamera tujya kuhinjira mfata tutaraguruka kuko dushaka kwita tuguruka oya agataro gakoreshwa na banyirako ntabwo abantu bose bapfa kugakoresha ariko yarambwiye ati nizera ry'abana nabonye parking y'uduta we noneho ngo niho yakoreraga ariko yavuze ati aho hantu niba wakongera kuma akazi kameze gute sinakongera bari bamfashe ku ngufu bankanga umugore ngo yaramufashe ku ngufu yaravuze ati wowe nutama umugore ni umusore nyine agiye gukorerayo ukuze nyine ahahurira n'umugore baba inshuti baraganira nyine akaba yavuga ati ni umucuti nasanze nzajya mubaza amakuru y'inaha nyuma umugore aravuga ati wapi nutama nzayibika azabika iki urumva ari kumuha iki azayibika se niye nyine yashaka muha ibyo bintu gutera ubwoba akazi ariko yarakaretse ariko nafite ikibazo nose umuntu yaza kukubwira ngo ngewe ngo nudakora ibi ngibi biragenda gute se ntabwo ari ahantu ntabwo yizere mwana yaravuze ati ngewe ibyo nahabonye haranditswe ngo banza ubyumve niwemera ukizera Imana n'ububasha bw'ikuzimu niyo uzakunyeganyeza ariko ujya wongera amena ibyo ndi kubikubwira ni brag nyine ikibazo cyiwe ukwizera kwe niyo mpamvu n'akazi yarakaretse Yesu cyangwa Yezu uko abantu babivuga uko wabivuga kose yavuze ngo abantu bararoga urumva abantu umva mutubwire n'abantu bataroga bajye muri comment batubwire ariko nanone abantu bararoga nibyo oya abantu bararoga nibyo ariko ibyo bintu iyo wizeye ko bigufite ububasha bizakubaho bikubaho ariko kwishora ubireba niba umuntu akwibwiriye ntabwo yishoye ugapinga nyine we yaramubwiye ariko wemera ko none yavuga ngo wapi ngo nta kintu icyo uburozi bwa mbere ari amagambo
nose nayo yamuroze nyine ngo yahise nibwo burozi yariye rero oya yego sha n'ubutamikano barabugira n'ubuherano reka ubwire ikivure kw'Imana njyewe kano kanya nese ntakuraga mutavuganye ntakuraga mutavuganye ariko njye nshobora kwizera Imana nkabona ko bidashobora kongeraho ibyo bintu cyane uravuze ngo abana abantu uburozi bwafashe ntabwo bizera Imana hari igihe ukwemera kwawe guciriritse kubera yuko nibyo mpamvu Yezu nkuko najya ko gusobanura mbanze mbere ko dutangira iki kiganiro mbanze nkwigishe n'abadukurikiye yego cyane ufasha gatuti karabaye nyigisha Yezu yigeze kubwira intumwa ze arazubwira ati mwabemera gato mwe iyo mugira ukwizera byibura kungana n'akabuto n'akabuto ka Jife ka sinapu aho kabuto uzukunda kangana akabuto ka sinapi Jife se buriya mbamugerageje mbamutishije by'ijisho azanye ibintu bya sinapu bizanye gute bibiri okay kangana nako kana kubwiye urwo rubuto uzukuntu rwanganaga ntago ndozi ntago nari mari inani oya ufite internet uzacinga nzakabona akabuto turahari sinzi nimba tukibona ariko bagerageza kukwereka uburyo uko kantu kanganaga uburo ni bunini iyaba rero mwagira gukwizera kungana nako kabuto mwabwira uyu musozi ngo va hano ugende ukakumvira ukagira gute ukagenda umusozi ugafata jari cyangwa mo kigaruka yibwira ati ndakubwiye ati Rwamagana direct aho ku buryo uri kubivugamo wagira ngo kukwizera urakugira cyane niba nkubwira ngo nge nagwaza ubwe ngo uranduka se gute ufite ububasha bwo kunduka ntago uburozi buzititi reka impamvu jewe nabuzi nuko bana bigerageje inshuro nyinshi nkagati ntago bishobora abantu bigeze kugerageza kuruga abantu ariko kakara karemba ngo mutagatifu ashaka ko nafite uburozi reka ngo yirukanwe nyumurozi ngamutemye ikibuno nimba yaramutemye ikibuno ngo nimba yawe na Irene nawo uvuga amagambo yawe Irene ndamukunda kubana kabisa ariko nyine ngiye cyo nashaka gusobanura uwo mujene rero nawe nuko ari inkuru zanyita ari mu kiganiro ariko reka tuyivuge ko neze ariko uwo mujene ntago ari kumva ibyo umuntu avuga titi urozi bubaho ntabwo ntakanye ko bubaho ariko iyo bihaye wenda nta nubwo ibyo wenda nayengamije kujyamo cyane uriya mugore ufite abagabo 7 nuko bamukunze nuko byagenze gute oya uriya mugore washatse abagabo 7 nta burozi burimo ariko nimba afite iby'abahaza bitari uburozi ibyo biryo cyane ibyo ereka arabona bumiwe reka njye kugizwe nibyo twigeze gukora mu biganiro byashize ngo ati hari umuntu ubyuka mu gitondo bakamwumvisha ko ubutinganyi ari bagomba gukuramo amafaranga kandi akumva ko ariko bimeze kuko bimva ubuzima bwe munani niyo mpamvu imitekerereze yawe wowe Emma ntago ari nk'iyanjye si nk'iya G-Face si nk'iya undi muvandimwe uko utekereza nuko warezwe ni ibintu bitandukanye hari umuntu baratse hari umuntu cyaro kubiyumvisha kuntu umugore yifata agashaka umugabo wa mbere none na 30 yabashyiraho tumenyereye abagabo bashaka abagore n'uburozi pe babahecishwa bose barakurikira none abonye kuntu yaguze mukurikira ku murongo ni ku musuru woje nyine utamukurikira uburara none utamukurikira ukaburara sino kuburara ushaka kurara ikibazo ni no muri Rwanda ubundi ari ibintu bibera mu Rwanda wajya aho ngo shaka ngo buri mugabo afite urugo ariko najye icyo nahakanye cyo ntabwo nahakanye ko uburozi butabaho ariko ibyo bintu iyo bihaye agaciro wo kumva yuko bagomba kukuroga uburozi bwa mbere do n'ururimi ariko uburozi buriya nkuko twizera yuko Yezu cyangwa Yesu bandombe nkuko twizera ko Yezu cyangwa Yesu yapfiriye abantu kugira bakire ibyaha byabo hari n'abatabyemera ko ibyo bintu byabaye sibyo akandi tukabwirwa yuko cyangwa se abemera tukemera ariko wowe ko munumva uzi kubwiriza cyane wanyarukiye kwa wa mushuti wacu oya nge ukamubwiriza ahubwo abanyarwanda reka mbabwire ugiye kumbwira ko nta n'icyaha kibaho se nta n'icyaha kibaho icyaha kibaho ariko icyaha icyo ucishije ukakivaho burundu icyo cyaha ubu kibabariwe hari umuvandimwe wavuga ati njyewe gusambana si icyaha nzasambana uwo ninde nzasambana kuva kwa mbere kugera kwa kabiri umva nzasambana nta n'uteze kubimbuza ninde ni umuvandimwe witwa Jack so muzi
ariko ikintu naje kubona cyakoze gukora rajya nitinyuka urashoboye gukora rwose no gushishikara ubonye igihe uraja kiyabihereye ukoze hasi ndeberaho urumodo wanjye Isimbi niba umuzi Yvonne urukina Prono uriya mukobwa ni urumodo wanjye kubivuga nkaho bize nkaho oya nabibonye ejo bundi ngira ngo wenda ni ibintu yapfuye kuganira wenda kwa kundi nyine ushobora kuvuga ati wenda ni ikiganiro yakoraga kigendera ariko mu bwana bwe Jackie utu video turahari n'amafoto arahari yo wana di muto agisana neza atari nkuko nguye ko yigize itobaga ahantu hose yo wana yavuze ati ngewe ntago nabisubiramo yavuze ati ngewe we ko yabivuze ikibi cyose kibaho nagikora ariko we wana nkabona ibicara ati rero urumodo wanjye ni Isimbi Noel ariko ashobora gusanga ari urumodo we mu bindi bintu ariko nta bindi bintu akora bitari ibyo oya si uyu mukinnyi w'ibi bintu by'ibishize by'isoni by'amapro ariko iki Noeline nta nubwo ngiye mugaya cyane uriya mwana yabikoze nk'akazi ari muri business nawe aravuga ati ibi nkora nimba bimugaburira ibi nkora si ibyishimo ibi ni akazi we yabikoze nk'akazi abonye ikintu cyamusimburira kiriya kimuha amafaranga yifuza yabireka ariko Jackie we abikora nko nk'ibyishimo bimuha gutuza ngo iyo atabikoze aba yasaze nyine umudayimoni gusa se n'uburozi nta burozi uburozi ariko uburozi bwacyo ariko n'abarozi bazageraho base barekarame mu buryo babeshyira nta burozi ntabwo ati kubera iki ni dayimoni genda uyu munsi ndashaka kujya ngiye mujyana muri Bibiliya nongeye muvane mu mushire rwose urumva umaze igihe utubwira buriya ikintu bita abantu banabyumve neza iyo umuntu afite yaravuze ngo gusambana nta cyabibona yaravuze ati ngewe ati umuntu uzi ko ari cyanda arambabaje noneho nta nubwo yavuze ko atari cyakuriwe avuga ati mwese mumenye gusambana atari cyaha abarabi ubona umukozi wa Satani oya none ukuvuga ngo aramwamamariza ariko icyo cyangwa kukubwira kano kanya ubyumve neza sibyo nge ubyumve ibi ni ibintu nakurikiranye mbikura mu mpuguke abantu basomye hari ukuntu usoma wamara gusoma ukagera ku rundi rwego gusambana n'icyaha cyangwa n'uwiteka ikibazo ni kimwe buretse oya ntabwo ngiye kubikabiriza uyu mwana w'umukobwa kuntu azahura n'ibibazo sindi hano kugira ngo judginge ibibazo byiwe kubera yuko umuntu ujaji ikintu cyemerewe cyangwa se ibyemerewe kujudginga umuntu kuri isi y'Imana ni Imana yonyine ibintu byo twavuze ubushize yaremye umuntu kuko niba ufite ikintu cyawe mu mutima wawe gikore ku giti cyawe wiza kwamamaza ngo iki ngiki ngo nicyo nkora yewe uwo Jack uri kuvuga icyo kiganiro ndumva narakibonyeho ariko nigeze ukumva abwira umunyamakuru ngo nimba nguzibaho wakabuka ngo nimba ngo natukana byata bati ngiye umunyamakuru nawe uri aho ngaho je nagushiriye kamera urabona ibibazo n'ikiganiro gisohora aba ntabwo ari abanyamakuru sito play uri umunyamakuru wita profession ufite abantu 100 ngo bakoze subscribe bakurikira byereka nakoze subscribe wawe nkabona umuntu aje gutukiye kuri kamera gutya ukabisohora uba ufite gahunda y'akadutinga ikiganiro ukagisohora ukabisohoramo dumwe mu bambere itankandi biki ani subscribe narangiza nkagutaba icyo cyakubwiye uyu mwana wagiye kuvuga ko gusambana atari cyane reka mbanza avuga ko akukana abantu bajyana sobanukirwa neza gusambana ni cyaha cya mbere cyangwa n'uwiteka amen ariko tuvongera amen ubwo iyo ninjiye mu mwuka mba ninjiye amen nukwinde kubona ukuntu wamindukanye ntago ari wowe sanzwe nzi wamindukanye oya nubwo tatuvuga ibintu hano sa blague ariko bibyo si blague urumva wa uricaye uraje mu bitekerezo byawe bipfuye by'amafuti uje kumvisha ko abantu gusambana atari cyane first of all nimba bivuze gutyo gusambana ugenda ukurikire neza biva ku inshinga gusamba ngiye kukumvisha ibintu ukuntu biba bimeze urumva nyumvisha pe tuzisambira iyo byutse mu gitondo iyo umuntu ari gusamba biba bimeze gute aba agiye gupfa sibyo deja ubanje gusamba abantu n'abanyarwanda babyumve neza ngi ibintu kuvuga I'm serious uhereye urasambye iyo usambye urapfa kimwe nuko ushobora kugera gute kubaho ukabaho wasambye
kwa muganga bagapima bakagera gute bakakugarura cyangwa se ugapfa. Iyo usambye rero ugasambana dejo wamaze gupfa. Iyo usambye ugasambana uri umwe se banza wumve mama ugiye gusamba muri babiri ubwo n'abantu babiri baryamye basa no reba imva zirimo abantu babiri ariko rero oya fata isanduka imwe. Iyi fenomene sinzi nimbere kuyumva. Fata isanduka imwe uyishyiremo abapfu babiri ariko basamba batarapfa ako ntabwo kandi isanduku ntabwo ijyamo abantu babiri nutaza kujya mu by'umwuka ntabwo uraza kubyumva neza. we nuguma kuri iyi si urabyumva gutya turi kuva hano ubwo turi mu bindi ubwo ariko nabemera Imana. Uriya mwana wa Jack nigeze kumva ari no kumva ariko kurira ngo yemeraga Imana ngo rero ngo nakase nzo bavuze nduru ariko Imana wallahi nuko navuze ngo nge ntabwo ndi hano kujudging umuntu ariko ndi kuvuga ku byo yavuze ni we wabyivugiye none si n'inkuru yamuvuzwe. Nimba avuga ko gusambana atari icyaha yagize agahindukira akavuga ngo njyewe ngo Imana ndayemera ndanayubaha gusa Imana ikunda abanyabyaha ntikunda icyaha. Uriya muntu ashobora kugira ibyo agira gutya akaza byo kwitwikira cyangwa se byo gushaka umugati ariko njye sinemera umuntu ujya gutwikira mu bintu bavuga ngo gutwika bituma hari abandi rubyiruko abana bangana nabo barangiza bango gutwika abayumva icyo yigisha ari iki. Naye gusobanura mu gusamba reba ibyo gusamba byo gukora komeza ibisobanuro ya nk'ubu mama buryo yese yari inshuti ye ntiyamutumiraga akajya mu rugo rwe bagakora ibiganiro ariko yaravuze ati Jack sineze kuzajya kumugarura mu bana banjye. akumva ko mama buryohe nawe amaze gucegerwa n'ijambo ry'Uhoraho kubera ko nawe ibiganiro yatangiye akora mbere ariko biriya nibyo byiza. Donc bakwigisha bakubwire weri buto numara kuzera nuwongera guhura n'ikibi ukigendere kure. Mama buryohe nakosa yakoze ubwo nanga umwana uhanwa ntiyumve ko bamuhana ahubwo nakajya guhangana nese arajya guhangana mama buryohe amatwari mu rupfu. Erega buri umuntu ajya mu nyenga y'umuriro anakomeje kuza mu by'Imana sinzi banze gutaha ndi mu mataha iburi ngo ajya bagaga umuntu yakuvuga yabone ngo yabyinjiyemo cyane bari ukuntu ari mu mataha. Urumva nimba umuntu yahuye n'ikibazo cyakabona umuntu uri kujya mu nyenga akagerageza kumugarura ntamwumve ngo nawe utamuwayobye cyane. Icyo rero kiri ahangaha mama buryohe nta kibazo afite nta n'ikibazo yateje. Nimba atazongera kumutumira ntago azabura ibyo akora n'ubundi kirembora yikorera udukontente ngo simbaye ku bwawe ngo natuzi wamvomeraga nta muco discipline ntayo nta muco pe. Abanyarwanda rero ntibajye batinzamo icyo kiganiro ngewe nkireba reka nze nkwereke comment nabonye nk'ebyiri. Abanyarwanda ntibatinzamo ntago wabaryane ntago bari babakubwira bati urarwaye kandi noneho mon frère buriya nubona ukora ibintu ukabona abantu bose baragize ukabona comment z'abantu nk'ijana ufitemo nk'abantu nka babiri batatu abo bameze nkawe. Hari umuntu umwe bavuze ati bande uvuze comment ndazikohereza mu bika bibiri ngo sha ndabona uyu yitwa nimba ari biki nimba ari Peter biki sinzi ngaho ngo sha ngo ndabona inama za Dr. Thierry zimaze kugabanukamo chape yongere agutumizeho yongere akugira inama kuko kwigisha no guhozaho pe. Byo navugaga kwigisha no guhoza hasi aravuga ati uyu yitwa Lise mama buryohe yagombaga kuguhamagara akaguhanura nk'umubyeyi kuko nawe afite abakobwa ntazi icyo bazavamo bashobora no kurenza Jackie. Nta mubyeyi uba ugomba kuvuga nta mugomba ugomba kuvuga ngewe nzajya ndeba numirwe Imana ijye ifunga umunwa ijye imfunga umunwa sinkanegure kuko ngo ntawuseka rukoba ahetse rukobora. Abanyarwanda nta mikino mu by'ukuri ariko yagomba kugerageza wenda akabakebura yego byo kuvuga ngo we kumuhamagara akaza mu rugo ngo akamugira inama n'ibyo yakoze ntacyo bitwaye. Niba umuntu yaragiye public akavuga nawe yamubwiye public kandi we nta kibi yamubwiye nta n'ikibi yamubwiye ati Jackie namukundaga ariko niba ari biriya biratangiye pe yumve ko atakira umwana wanjye nawe mukuye mu bana wanjye ntazongere no kubagarukamo. Ariko ku ruhande rumwe ntabwo umuntu ashobora kujya hariya
kuri kamera nibyo nakubwiye ngo aba bantu biyita abanyamakuru cyangwa se aba bantu basigaye bari muri social media bafite ikibazo cyo gukunda views kuruta ubumuntu ukazanira abantu ibintu by'amacuho ngo ugikubereka abantu abantu bakicara bakareba ibyo bintu hari abantu bafite uwo mwanya wo kureba ibintu by'ubugoryi ariko ugasanga hari umwana wo mu cyaro wowe ngira wikoreye umuhanda ku birometero 10 ari kwabwira urujya umuhanda yagerageje kubikora uragera ngo yaravuga iki ngo genza asambana umwana ari umwana imara Rwanda n'iterambere ry'igihugu abandi bana bari mu ishyamba bari kure umutekano kumeze wowe ngo nge nzasambana ngo nta nuzabimbuza kuki se batazabimbuza ngo none urebe ikibazo kwanza nta nubimubujije nabikora aceceka nyine satani ivangira umuntu yari yabanje kuvuga ati bari bavuze ko uyu mugore ufite urusengero Nyarutarama yitwa nde nge simbizi ndeba ariwe Kabanda navuga uriya wujuje arena uriya wujuje arena uriya wagize wakoze igitaramo kikuzo arena ndewe isanga bavuzeho ngakorana ngo ni ibintu bya satanike n'ibiki byose araza none hari ababivuze arangije Jackie ngo araje ngo ngangaje kubisobanura neza aza no kurira ararira ariko ari amarira ava hewe byikore arayibona ariko ugira ngo ava kurese mubone ko ndi umwana mwiza ariko satani bandumvese arakosha kanaguhurira kanya gato kidaho ukahita no rugaruka mu isura yawe ya nyayo biriya bintu ntago biba nimba ushobora kwicara umaza biriya bintu ni cyane gikomeye wavugaga umuntu w'umukozi w'Imana urabyemera ko ari umukozi w'Imana uragarutse none uze kuvuga amateshwa nukuvuguruza ibyo bigaragara ko ubwonko bwawe hari ikibazo cyaba ntago byoroshye umuntu arayayuka simuzi cyo pana we nigeze no kumuhamagara mane ikiganiro cyiza akiva kugororwa nigeze kumuhamagara ariko wumva nyine mbona ari yari umwana no mu minsi yarishize yarameze neza niyo mpamvu ni byiza yuko ngenda nasaba abantu baba bishinzwe aba bantu niba bajya bafata bakabatwara ahantu hamwe bakabaganiriza nibajya banavaye bajya bakomeza bakurikirana kuko ushaka gusanga nka Jackie wenda baraje imana vuba nigendere ugasanga wenda imbere hari akavuga ati reka bimaze gushira reka nsubire imihanda gutwika ariko hari igihe utwika nawe witwika ndi gusoza rero akantu ko gusambana ntabwo ngenda ntasobanura akantu ko gusambana utarasambana mu mwuka ngomba kukubwira mu mwuka okay tega amatwi wumva ubeho gusambana biva ku nshinga gusamba reka nsubire nyuma nta kibazo rero nta nubwo nongeye guca mu ijambo iyo usamba rero uba uri kugana mu gupfa cyagiye uba uri muri relationship n'umuntu kuvuga ngo tugiye gusambana njye nawe cyangwa mwumvisha ukuntu uyu mwana yavangiye ku buryo bukomeye cyangwa se n'abantu bakirisha icyaha cyo gusambana baba batazi neza ibyo barimo mubigezeho mumaze kugirana iki imibiri itangiye gukweduka hari igihe ubwenge buze ukavuga atari kubonde mu biki iyo usambura kweduka muri buriya buryo nyine iyo usamba muri buriya buryo hari ukuntu imibiri igenda baza elastique n'ibiki byose hari igihe usubiza ubwenge nyuma ukavuga atari ibi ni ibiki ndimo iyo ubwo bwenge ubugize ntagupfa ugaruka ubuntu mu buzima busanzwe twakunda kujyana kwa muganga uri gusamba bakubita ibiserumu n'ibishinge ukagaruka ubuzima ariko n'uwajyanye kwa muganga ari gusamba agapfa gahorera uko bwa bwenge bwanze ugaruka none umva icyago rero gipfuye uri gusamba gupfa usambana no akada nawe usambana urabigeraho ubwo tugiye mu gusambana mu by'umwuka iyo ugeze ugasambana ubwo donc wamaze gupfa wamaze kugera mu rupfu kuko hari ababivuga neza abakristu especially gaturika bavuga yuko ahantu abantu bari gusambanira Roho Mutagatifu aba yahavuye nta nubwo yaba ahari we nyine aba yamaze kubona ko muri imirambo ibiri aba yagiye none ikintu kibabaje reba nta hantu muri iyi si mbizi isanduka imwe irimo abantu babiri imirambo ibiri urumva ko ibyo biba bikaze rero gusambana nubwo iyo Jackie aza akavuze nduruhara akaba proud kandi nta nuzakimbuza uzi ko buriya na ba bantu twahoze tuvuga bamunuza ni indangamirwa bagenda gake cyane iyo bajya ninde ubivuga tereka iyo amaze gukubitamo none abivuga nabyemeza we bose niyo babivuga ko bavuga ko babikora hari ubwo bavuga ngo nge nzabikora paka we abanasaba ati cyama mwana wa mama Jackie ndakubwiza ukuri ko Imana gusambana n'icyaha iyo usambana uba wapfuye
n'abandi babyumve gutyo ngo wayigirira agatima gato ngo abari abagabo bajye baza biyuzuriremo ngo nta kibazo ariko nkunda abagabo nabona bakunda ukumva umuntu avuga icyo kintu ntavuze ko azanasambana n'umuntu umwe reka nawe ukabubiza waba mugani nkunda kuvuga ngo nawe ucuruza afunze abari kwamamaza ni karibu kwa shop kuri shop Jackie no ibaze urebe ikintu cyakibabaje mwana Emma ibaze kubura umwana w'umukobwa izi mbuga nkoranyambaga zibika ibi bintu mwana ntago ari ibintu umuntu akora ngo bite birangira gutyo ejo mu gitondo ushobora kuzabyuka yego ukaba umuzima ukaba umuntu umeze neza ukaba wanahindura n'ubuzima nigeze kumva hari umuntu wigeze kujya kwiyamamaza muri Amerika hari ibintu yakoze mu myaka agifite imyaka 20 n'ingahe yageze mu myaka 50 na ibyo bintu yakoze nibyo byamutsindishije bituma bamukura mu matwi cyane so Jackie rero sinzi babika turatuntu nyoberwaho bava hoya ibi umuntu wese ugerageje kuzamuka cyangwa ugerageje kwamamara ewana turatu foto zinzano tuva ujya izi mbuga nkoranyambaga zirabika Jackie nimba unasambana wakabivuze wewe wenyine cyangwa se yakabikoze ukabyimenyera uko ku giti cyawe kuza imbere ya kamera ngo ngenza bikora sicyaha ufite abana nibyo nakubwira nibyo mpora mvuga niba umwana ungana nkawe mubonye avuga birabira ejo agasanga bibera mu nzu nziza agasanga yambara neza azavata nyamara none ishwadira gahunda no gusambana niko nabyumvishe niko numvishe ntakavuga asambana akaba arimo gatwikiye ubu nge ndi mubiki tereka nze nkwereke nyamara amahirwe Hennessy yo y'intama mukora ibyana buriya ngo hari ukuntu ngo ngimbwa igihe umuntu nawe ivuga atabikora ngimbwa nabonye abantu basigaye bashaka amaviews kurenza abantu bose abandi none yewe akajya hari akavuga niyo mpamvu hari umuntu nuko comment yindi yo nayiretse hari umuntu wese akotinga yarafashe karaka video kaje ko ngo ndasambana n'ibiki arangije aragafata agashyira kuri Twitter akotinga Ministeri y'Umuco ishinzwe umuco ati ibi bintu umuntu ujya kuri kamera akavuga ibi bintu yabo uyu muntu wamukoresheje ibi bintu mwagakwiye kwa mumushaka and n'uyu nguyu wakoze ibi ngibi mugakwiye kwa mumushaka cyane ikindi cya kabiri yongeyeho ikigaro ntago bari ikigano kiri live kibara ikigano umuntu ashaka kuditinda agakuramo amafuti kubera iki ibi bintu umuntu aba yabigambiriye aba yanabitekereje aba nashaka yanabiteguye so rero kubera iki aba bantu batabakurikirana kandi koko ni nabyo nimba umuntu ashaka kwicara kuri kamera akabwira akaba proud akabyimbya gatuza ati jewe sambana urasambana giye none ikintu gisekeje bera nuko akenshi utajya mukurikirana aratangira akavuga iyo ari gukora icyo gikorwa uko avuga ibyaheraho ibyasoreza ibyo nabyo biva muzaba jabanje banga turuturu duteka ntabwo biri mu kiganiro kimwe hari uburyo ageze abafite episode biratangaje amayenda kurahiye bavuga kuri ibi bintu ngewe ku ruhande rwanjye yigeze kumva avuga ngo mani ngo ngenda narababaye ngo nahuye n'ibintu ngo mfite wenyine bya bintu nakaze gutera isesema abantu hari abantu bababaye kumurenza buriya n'isaba kibaba hano wabivuze ati buriya iyo uvuga ubutarabona uvuga ukabasha kugenda ujyana umwana kwa muganga wagira ugasanga we ni muzima ugataha we ntabwo urajya kwivuza kwa muganga uri gutitira njya nageze kujyayo nagiye kwivuza ni igifu gerayo gake mpasanga umukecuru urwaye iryinyo ibaze iryinyo Emma nabonye umuntu w'umumama uvugishwa kandi afite ubwenge urumva akumva muganga akamubaza ati witwa nde urumva ngo runaka witwa nde turabona yamaye kadata kugira ngo azavuge byabaye ngombwa ko bari kuriramo aho bakavuga ati ngura turi kuremo abona avuga none bitangira kuvugika neza yewe kuzu utarabantu seseme ngo narababaye ngo na mama ngira na data ngira hari none utazi niba yaranavutse cyane wewe yabati kivajuru so depression ko wabaraye kose ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kuza kwitwara nabi hano niyo mpamvu umuntu wakotinze murangira niba nta babyeyi bamubyaye afite nta barezi bahari abantu batakuranye n'ababyeyi ntariho ntazi abana bafite imico si yaba no mu bundi buzima butari uza nuko atigishijwe cyangwa ibintu abikora nkana
biba biri no gukora ikintu nkanabizi neza ko atari ubwo Thierry rero bamukotinze nimba azongera kumuhamagara cyangwa se ndibuka ava muri gereza ava aho bari bagiye kumugorera yavuze ngo arashimira Scovia nimba arongera akamushaka akamubwira ati wa mwana watuje simbizi ariko byongeye kugaruka nyaboneka abantu mugira inama cyangwa mugane wawe yararebye abona atangiye kuzima aravuga ati reka nongere yashatse bindakora se yarabibuze kubera iki yabibuze boro yose ko hari kayikoresha na yamamaza oya ipunane yashobora no kuyikoresha rigataje kubibwira abantu nyine yarazimye ubundi ikintu bajya kwamamaza ni ikintu kitakigira abakiriya kiba cyatangiye guhomba ukavuga ati rero umuceri nsigaranye reka mbukoreshe namamaza neza abanye ikintu kigira abakiriya kiganwa kigahora muri publicité kijya kwamamazwa cyo kiriyamamaza akiza karigura adasoza tigendeye biswa rwose ibya Jack waharara ariko nicyo navugaga ni kimwe gusambana n'icyaha kandi n'icyaha gikomeye abantu bajye bitonda rero kuvuga ubusa n'amagambo atari meza we niba atagifata nk'icyaha nabigumane nareke kuza kutwangiza cyangwa kwangiza abana bacu murakoze kadusoze rero Imana ibahe umugisha kandi Imana ibishimire ciao bye dushimye abantu mudukurikirana dushimye abantu muduha comment nakagaruka baradukunda ariko baradukunda yego tubashimire Imana ibahe umugisha kandi Imana ikomeza kubishimira nitwa Thierry ndi kumwe na Emma of course tugomba kuba turi kumwe mu biganiro bimeze neza ariko nababwiye by the way mujye mutanga ibitekerezo nimara kubitanga umenye yuko ntabyo twasenye nimba wumva ko hari ibyo navuze ukumva bitameze neza twatandukiye mujye mutubwira mwatandukiye ariko aha ngaha natwe turi tare kwikosora ko turi abantu by the way nshaka kuvuga ikintu uko nyumva ugasanga wowe hari uko nkosoye nkabyumva neza kurushaho ni byiza yuko dukomeza gufatikanya kugira ngo ibintu bigende neza ariko njyewe bye peace and love